abantu bose baza kuri kamera yaba abo twakira yaba abo wakira buri muntu wese azavuga ko ari Imana imutumye buri muntu wese azavuga ko ari imutumye anenga mugenzi akubita abandi bakoze Imana basa basenya bagira ati ariko nekereza ko iyi Imana twagiye dusenga tuyibwira ngo Mana Imana ikanatubwira mu cyumba cyera 2010 ikatubwira ngo nzabamamaza ibihugu muzamenyekana hirya no hino uyu munsi muno dukurikiranye kuri Kiranuka TV ari muri Canada ari kutumenya ari muri Australia ari kutwumva mbabwire ko ni igihe twasenze kugira ngo Imana tuvuge Imana neza mu buryo bwo kubwiriza ubutumwa bwiza cira yuko yagikuyeho nubwo Imana yaba yavuze cyane niko mbyumva yego kubivugwa rero ko ashobora kuba ari ADP yagikurishijeho byurabibona gute okay uriya mu damu icyambira avuga ko ari umwana w'idini witorero rya ADPR uyu munsi none aho ngaho icyo ndi bubuze kubivuga none birashoboka ko Imana imbwiriye ubuhanuzi mu itorero ntabwo uyu munsi uzidumbukiza cyangwa Imana inumye kwa Ezekiyeli ngo nze mbite nihura muri sango nimwumve ko Imana ivuze nzabanza nshake Ezekiyeli mubwira ati Ezekiyeli rero mfite amakuru nahawe y'umuryango wawe uyu munsi none mbwira abantu ziko ubundi abahanuzi batagira ubwenge bibiri ibiti bibuno umuhanuzi utagira ubwenge yitwa ikibuno uyu munsi wa none uramutse ubuze ubwenge Imana ibwayigira ite irakwe nayo ahubwo buriya njye mbigenzuye mu nyura bwenge yanjye nuko Garase akundana na Efuremu urukundo rw'ukuri uyu munsi wa none ashaka no kuvuga ati nsishaka na Efuremu muzamuhamagara mu mubure nazigera za kuri kamera cyo ndakibabwiye kubera iki ntago azigera ibi bintu byo kuzaza kuvuga ngo nkuko Garase yaje kwisobanura yererere yererere ngwino uvuge no ndetse ariko Joel n'uburyo yisobanuye we yavuze ngo nago natumwe nande na ADPR kandi kuri niwe ukuzi n'icyatumye agikuraho habuze ati se ADPR yanumye siyo ngiye mu matwi ngo kuracyo kigano ko cyo kiganiro kubera ubuhanuzi yatambukije ati kubwa Tetus arya ni Tetus uri umurwayi urwaye nadafashwa yerere nekereza ko none baratubwiye ubuyobozi bwari baratubwira ngo nimuvuge mukore mushaka ubuzima ariko mugiraho mugarukira uyu munsi none kuba natangaza ubu nabwiriza ubutumwa butagirira abanyarwanda umumaro nazana ubuhanuzi butakura abantu mu byaha nazana ubuhanuzi butatuma abantu bava mu bubare abari kushapura abantu amacakoshi ngo babashe kugira ute guhinduka ku buhanuzi ntacyo bumaze ni ukubwira abantu ubundi banza umenye ngo ubu buhanuzi nanze iri jambo ngiye kubwiriza rifitiye Imana uwuhe mumaro rifitiye abanyarwanda uwuhe mumaro bitari ibyo ngo ikimbabaza kandi uyu munsi none n'akataraza akazaza nyuma y'ibimubona ariko ikiriho gikomeye haza Brezile yamurwanya yaba mukeneye haza baroji bamurwanya nabo n'ibiki ariko Efuremu do na Garase bameze ngo kimeta ngo fiyasaye birasa n'ibiki fiyasaye se no mu mutima bivuze iki nese ndamutse mfite umugore niko ndamutse mfite umugore tubana tufitanye urukundo nkuko nabivuze uyu munsi wa none dufitanye urukundo ruri hejuru tukaba mukunda by'ukuri twagera kuri gahunda nkanezerwa umugore wanjye akishima izi meta se duyobe abagabo bazambara bagera mu nzira bakazicomokora ayo bafunze ariyo mpamvu wabasangagamo ariyo abakristo baburanye n'abashumba baburanye n'abatambyi birangije nabo ubwabo bajya kwishakashakira mu butayu gushaka izindi mbaraga uyu munsi bwaracitse ndatekereza bari gusengera mu ngo zabo uyu munsi hari abantu baba bafite abahanuzi babo runaka ashobora kumuhamagara ati nsanga mu rugo ibintu byarahindutse ntabwo tugira urura mu butayu kwa masasu runaka ahantu twajyaga tukishyura uyu munsi wa none akakubwira ati nsanga mu rugo dusenge baba bafite abahanuzi babo rero uyu munsi wa none ari wuza kemera agashaka n'uturi kode hirya no hino kugira ngo azaza kurambike akurambike narangiza none wakurambike yerekana mu itorero ko ari we muhanga yerekana mu itorero ko ari ukijijwe yerekana mu itorero ko ari ufite ijambo ariko nyamukuru yajya gukora tamuneri agahita avata za tamuneri ya Samson ati dore b'abahanuzi b'iyi minsi akafata Ezekiyeli dore b'abakozi Imana bapfuye agafata urutonde rw'abahanuzi abahanuzi n'urugero nka 15 agafata tamuneri yabo akayishyiraho uyu munsi wa muntu ujya gufungura ya tamuneri ntago azareba nabyishimiye kuko Garase Imana imutabaye yarasenze nibyo Imana imubwira ubukwe nibyo imubwira umugabo ndetse tureke nibyo ubukweze kiye nabadate na bamama bagiye babana badakoze ubukwe kandi baratubyara baratura turakura uyu munsi ubukwe n'ibimenyetso byo kwereka abantu uyu munsi wa none urukwe ntabwo ari bwo buze imbere gifite agaciro mubaze none se abadamu nange bateranye n'amadota bize bije gute se batabizi nta naho babyumvise batarabyigishije
ngwiki ziki irikare kambabwira nige cyo kugira ngabera bamenye ukuri uyu munsi abakristo bamenye akadamu na Eva bakoze cyakitwa kuryamana ntabwo abakristo benshi bari kwisora mu ngeso z'ubusambanye ariko umunsi n'abapastora bagiye babica hejuru babiberereka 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 babibereka ngo igiti ngo muri Edeni ngiki nta muntu ugisobanura by'ukuri ngo yerure ariko uyu munsi wa none baravuga ngo inzoka aramaje ngo hari Rwanda rwacu ruvuze ubuyobozi buvuze ngo ntabwo dukeneye ibi kubera icyo abafana bavuga ngo turabikora Niba bavuze ngo iri zina ni turishaka sibyo bakavuga ati iri zina mu ryihore n'urugero sibyo vuga ati iryo zina rye twaburindwe Samson ni tuzongere kurikoresha noneho ese kene ni gute uvuga ati nge ndarikoresha kandi rigaragaye ko abantu batabishyene batabishaka uyu musa none rafite abafana bamwagiserera baramwagiserera n'abafana ntabwo ari abakunzi uri umukunzi we wamwegera ukamugira inama ariko hari ubuhanuzi bwasohotse kuri wewe bw'umuntu wahanuye ariko uriya muntu wahanuye we ngo afite ibirungo birindwi ngo yabonye ngo akikiye umwana nta n'ibintu imana yamubwiye ari gushaka n'uriya mugabo yashatse kurizamura ibasi yuzuye amafaranga umukobwa arayaguza aremeraguza umuvandimwe we araramwoherereza ndakubwiza ukuri ijambo umukobwa yambaje ngo Samson harya mano y'imana atanga umugisha bya nyabyo kumba ari kumpamagarira ibyarangiye ndamaze atushaka kumuha amafaranga yamenye irire ntigurira umuceri w'abana ko numva ibintu byakomeye arangije arambwira ati yewe atahubwo narayamuhaye na kindi nakoze naramubwiye ni niba warayamuhaye hanagure byararangiye ndamubwiye ntiyari nzamara imirimo wamaye ngo nsezere ku isi reka ngusuhuze kandi nkwifurize ibihe byiza mwebwe mudukurikira kamfata umwanya mbashimire uburyo mubana natwe mu nkuru n'ibiganiro byacu bya buri munsi gyewe nitwa Ezekiel Rukundo nkuko bisanzwe kuri Kiranuka TV ukore subscribe kandi udushyigikire muri byose ushobora kwirukira kuri Kiranuka TV n'ubundi ugakurikiraho filimi nziza yitwa Nyiramiruho ngiyewe muri kumva uri kuyikinamo n'abandi bakinnyi batandukanye ariko by'umwihariko iyo filimi ndagushishikariza kuba wayikurikira kandi ibintu byose bigakomeza kugenda neza ndi kumwe na Yubahwe TV na Kigali News TV na Kigali News TV CEO Isamu nishimiye kuguha ikaze mu minsi ishize twagiranye ikiganiro yego itari kibi cyari cyiza nubwo basa ni baratina ba Tobia batabura ariko cyari cyiza ngo hayikaze mu kiganiro ya murakoze cyane turishimye cyane ko tugirira ikindi kizere mukadutumira kuri Kiranuka TV tubabwira ngo Imana ikomeze ibahe umugisha uyu munsi none rero ni Samson uko wabivuze cyangwa se burindwi ye ndu wa karindwi burya witwa burindwi burindwi Samson no kwirangamuntu yanjye niryo ririho nkunda Imana ndo umukozi w'Imana ndo umugaragu w'Imana njye mvuga ko ndo umukozi w'Imana si ndo umukozi w'abantu iyo uri umukozi w'Imana ukoreshwa iby'Imana igutumye ariko iyo ubaye umukozi w'abantu bagukoresha ibyabo bikaza kurangira bitakubanye byiza rero ndo umukozi w'Imana yego Imana ishimwe kandi yongere guhabwa icyubahiro yuko wemeye kongera kugira ibyo uganira natwe by'umwihariko ndagaruka mu nkuru n'ibiganiro bitandukanye harimo igice cy'abahanuzi nabonye ubwo hari umuhanuzi nabonye w'umumama uri guhanura ngo ibintu bikomeye ariko ndibaza iki cyakabaye ari cyo gihe cyo guhanura cyangwa cyakabaye igihe cyo kumenya yuko Imana yacecetse banze udusengere hanyuma twanzika kubera ko niba insengero zifunze reka dusengane n'abantu abapasiteri Imana yacu Imana yera Imana irema Imana ibeshaho ivuga bikaba itegeka bigakomera
turakwinginze kugira ngo uzubane natwe muri iki kiganiro mwuka wera muyobozi ukuru abari utuyobora uturinde kuva none kugeza igihe cyose tuzaba turiho tukiramiye mwuka bazima dusengeye abarushye ndetse n'abaremerewe abari mu Rwanda no hanze y'igihugu twatuye kugira neza kw'Imana Brahim Shine Grome kugira ngo mwami w'amahoro ubane natwe muri iki kiganiro nyiringabo amena amen Amena Yesu ashimwe. Ashimwe cyane Yesu. Oba yasifo. Umu mama arimo aravugwaho byinshi bitandukanye. Nyuma yuko ikigano cyagaragaye kuyobokamana TV yisibwe ndetse na CEO w'iyobokamana atanga ibisobanuro. Yego. By'impamvu icyo kiganiro cyasibwe. Uriya mu mama bitebye. Ya, uriya mu mama akiriho cyo warubaje ngo ese ngo Imana mu gihe cyitwa igufunga isengero yaba ikivuga cyangwa yaba itakivuga yaracujutse uyu munsi nago Imana yacujutse kuvuga Imana iracyavuga kandi iracyakora kandi Imana yikubwiye uravuga mu gihe itakubwiye ugatuza rero uyu munsi wa none nabwira abera b'umusaraba cyangwa se abasenga ko Imana iriho kandi kivuga ijwi ryayo kubayisenga n'abayikunda nago ryigeze rituza cyangwa ricujika njya mbwira abantu ko mu gihugu aba abantu babiri mu gihugu abantu babiri bahaba umuhanuzi abakozi b'Imana abarokore bajya kumuhanuzi gushaka amakuru ndetse n'abadasenga Imana bakoresha izindi mbaraga nazanya bingi n'ibindi bakajya kubapfumu rero ntekereza abo nabise ariko mu gihande kimwe cy'abakozi b'Imana abajya kumuhanuzi w'Imana bashaka umukozi w'Imana kuko umukozi w'Imana Imana iramukoresha akaba yatanga amakuru mu gihe ijuru rimanukanye ayo makuru yumvishijwe neza aho niho nakumva ko Imana itakwigera icejeka kereka bibaye ngombwa ko kandi nekereza mu gihugu cy'u Rwanda nago Imana yacijetse iracyavuga kuko iri kumwe n'abayo n'abayisenga barahari yego hari ikintu cyeze muri iyi minsi by'umwihariko ahantu dukunze gukunda guhurira turi benshi yego ubwo dusanga abita abakozi b'Imana umwe ati kubera kuriya yahanuye kabone ikiganiro kiwe kirasibwe cyangwa ntigisibwe ati uri uri uramuzi wowe aturiya neza ati ni umuntu ukomeye ati agerayo aka kantu kameze nko gukangana yego kari hagati y'abita abakozi b'Imana buri muntu wese ashobora kuza yishakira icyubahiro cyangwa se kumenyekana cyangwa kugaragaza nk'ukomeye ariko keshora kugendana n'umuntu ngiyewe ndiwo kuvuka kwa runaka ngiyewe ndakomeye muri ubu buryo nziranye n'ukomeye mu buryo yego ni byiza no kumenyana n'abakomeye ni byiza n'iby'igiciro ariko uyu munsi wa none turi mu gihugu cy'u Rwanda kandi cy'amahoro cy'umugisha uyu munsi wa none turyama tugasinzira dufite umutekano nta nicyo dushinza abatuyobora kuko tubaduhereza kubaho mu mahoro meza kandi bishimira Imana data wa twese ibana natwe rero uyu munsi abishyira hejuru muri ubwo buryo yuko bakomeye mu zindi inzego cyangwa se no mu bindi bintu runaka bitewe n'uko buri muntu wese ashaka kugira icyo ageraho ntekereza ko ibyo ngibyo kuri njyewe nta kintu bimbwiye we nashaka bakomeye nyine we kuko biri bukubizana ngende umukozi Imana ndakomeye muri ubu buryo ndapotere ngomeye muri uru rwego wenda mwene wacu ni generali runaka ni byiza ko yabagira n'iby'igiciro ariko ndatekereza njyewe kubeze kera ufite mwene wanyu general ngiye Samson ntacyo bimariye cyane ntacyo bimariye gifite icyo kimaze nuko uyu munsi wa none mfite amahoro yanjye yuzuye umutima ngiye no kuba mbayeho n'umuryango wanjye ubayeho nta kindi ADPR iri gukekwaho kugira uruhare mu isiba cyangwa se mu isibwa ry'ikiganiro cyagaragaye kuyobokamana TV ubwo umudamu yahanuraga ibikomeye by'umwihariko kuri bamwe mu bapasiteri b'itorero rya ADPR kuri wowe mu mboni y'ijisho ryawe urabona ariko bimeze cyangwa hari urundi rwego bwite wenda rubifitiye ububasha rushobora kuba rwabonye icyo kiganiro gite kigize icyo bita guteza umuvurungano cyangwa se imidugararo muri rubanda bagahitamo kuba bagisibisha urabibona gute yego mu ruhande rumwe nekereza ko uriya mudamu ari wa ku ijambo rivuga ngo birashaka ko Imana ishobora kuri kuvuga cyangwa yaracujutse cyakivuga simvuga ko Imana niho narikuye kuko ntekereza ko niba ari Imana yavuze ikwiriye gushyigikira ibyavuye mu kanwa kayo ariko bidakuye ko nanone ishobora kuba yanavuze
abo yabwiye bakaba bumvise ikavatijwe ryanjye rikarigarukira hanga ikiriho cyo imana iramucuciye muri uriya mugore byakunda itanaciye muri we nta kibazo kirimo kuko imana nago yabuze uburyo burira abantu binyuza ibuza hunyurira ishobora kubuza kuvuga imana ishobora kuvuga iciye mu kigeragezo runaka ishobora kuvuga iciye mu mahoro ishobora kuvuga iciye mu burwayi imana nahandi itanyura kugira ngo ibwire abantu bayo uyu munsi kuko igira ingabo nyinshi ikirishe rero uyu munsi none numva umuntu nago ndibuze kumvikana n'umuntu wese uvura avuga ati uri amugore kubera iki imana yamutumye bakaba bakuye ikiganiro kuyoboka imana ntekereza ko ajya kumutumira cyangwa ajya kumuha ikaze kugira ngo uyu munsi none nk'uko wampaye ikaze ngaze gutanga ubwo butumwa cyangwa atambutse ibyo bintu imana yamubwiye ni uburenganzira bwa nyiri cano uyu munsi none iyo abishaka yari no kukeditinga kigera muri mashini nakire kuri uyu munsi none rero sinzi sindibuze guhamya n'umuntu uvuga ngo kubera iki yakuyeho iki kiganiro kandi yari yagishyizeho kandi ari imana yamutumye ntekereza ko yagiye anasobanura amagambo menshi uburyo yajyaga mu rusengero umuhanuzi akaba yaturuka ari akavuga ati zozo ibiki n'ibiki ati bakabana gutera bakakuzugunya hanze nawe uri umuhanuzi aza kera uri umukozi w'imana twagiye tuba mu bihe byatambutse aho umuntu yabaga ari mu cyumba akaba yakuzura umwuka bakabana gusohora bakakunaga hanze byose si ubizi ko byagiye bikibaho ariko uyu munsi ewana ntekereza ko imana rega usibye ngiye Samson nanura nkazana igikabyo nkavuga imana irakwica irakugira gutya na gutya na gutya ariko imana ni umubyeyi ndashaka kubutsa abantu ko imana ari umubyeyi iyi imana yacu irahari rero uyu munsi wa none ntago nza kureba imbaraga uriya mugore yatanganye mu butumwa uyu munsi wa none sindaza ngiyewe ntago nza kuvuga ngo siyo yamutumye nta nubwo nza kuvuga ngo niyo yamutumye kuko ngiye njya kumutuma ntago nari mari uyu munsi wa none ntago ngende buze kujya na ruhande na rumwe ngiyewe magarariyemo simushyigikira sinashyigikira ko imana itamutumye uyu munsi wa none ubwo ndabanza ndebe uyu Joel birashoboka ko yanaceshuye ibintu ni bibiri birashoboka ko yanarebye akabona ikiganiro kirimo amafuti akagikuraho kumva ko ngombwa ashobora kutagishyira kuri cano yiwe nta rubanza na rumwe ngiyewe numva namucira yuko yagikuyeho nubwo imana yaba yavuze cyo niko mbyumva yego kubivugwa rero ko ashobora kuba ari ADP yagikurishijeho byo urabibona gute okay uriya mudamu icyambere avuga ko ari umwana w'idini w'itorero rya DPR uyu munsi none aho ngaho icyo ndi bubuze kubivuga none birashoboka ko ndetse ariko Joel n'uburyo yisobanuye we yavuze ngo nago natumwe nande na DPR kandi kuri niwe ukuzi n'icyatumye agikuraho habuze ati se ADPR yanumye siyo yagiye mu matwi ngo kuri icyo kiganiro kuko icyo kiganiro kubera ubuhanuzi yatambukije ati kubwa Tetus aryane Tetus uri umurwayi tesiye umurwayi urwaye nadafashwa yererekereza ko mu idini rya DPR uyu munsi wa none hatarimo abamusuye harimo abamusuye nubwo miliyoni zingahe za DPR uyu munsi wa none ariko harimo n'abamugezeho ntago bivuge ko abantu batamugezeho kandi uyu munsi wa none ushobora kurwara ukajya mu bitaro ugatana n'ugusuye cyangwa se ukanarwara ugataha bagusuye ese nitwagiye tubyara ukabyara ukajya mu bitaro ukavana n'umuntu ukugezeho kandi uyu munsi wa none imana itabishatse nta muntu wakugeraho ariko umuryango wawe wakugeraho geraho utanakugeraho kwikocari n'abari kwa muganga basurwa n'abanindi miryango hatari uko ari nuko ifite nayo ikomoka ariko umuntu agasurwa n'abandi bantu batayifite n'icyo bapfana rero uyu munsi wa none sinumva ko icyo kinacyo cyamanura imana yenda ntabwo murande rumwe nze gupinga ariko sinumva ko ari cyo cyane ndakumanura imana ngo nuko atasuwe muri ubwo buryo wenda nk'imanije kubahana imanije kugira uti ntabwo mbizi ntabwo mbizi yuko iyi mana ireba hari inyungu rero uyu munsi wa none nk'uko yabivuze uriya mudamu Joel akaba ikiganiro yagikuyeho numva njyewe nakosa ririmo nubwo imana yaba yamutumye nakosa ririmo ntaryo kandi ikindi cya kabiri ibyo kuvuga ngo abantu njyewe ntabwo ndibuze guhamya abantu bavuga ngo ADPR niyo yamutumye ngakuriye ikiganiro oya ntabwo ibyo ngibyo ni inyungu ubundi tubanze turebeze kera ikiganiro ugiye kunkoresha cyangwa kuzakoresha n'undi muntu n'umuyobozi wacu wari mu gitondo yabivuze aravuze ngo ubundi iki kiganiro utanze gifitiye uwuhe mumara abanyarwanda abanyarwanda kibafitiye ubuhe buhamya ese ubu buhanuzi nzanye nka Samson bufitiye uwuhe mumara abanyarwanda uyu munsi wa none kuko baravuga ngo ubuhanuzi butungura itorero ntacyo bumaze kuvuga indimi bitungura itorero ntacyo bimaze yego niba rero uyu munsi wa none umuyobozi w'iyobokamana ativa ashobora kora akabona ubwo butumwa we yabuceshura akabona nyine bidahwitse yagikuraho nanjye iki ngiki ufite uburenganzira bwo kuba wagikuraho ubonye nta mumaro kimaze none se uri kubona ndi kugikoresha ari uko mbona nta mumaro kimaze urakoze rero
ikiganiro uvuge ngo umumaro kirawumaze reka ture ku mumaro wa mbere wo mu yutu twebwe dushobora kuba tutabanje kureba ku mumaro wa society yego ariko ku mumaro wo mu YouTube nuko intego ye kwari kubona views kureba ku ruhande rw'umutumirwa reka twemere ko Joel ashobora kubona umutumirwa yitaye muri 90 hari ahantu yinaze akaba ati ngiye nk'umunyabwenge mbonye hari ahantu winaze kandi adakwiriye none se ukiraho reka kino kiganiro nino kiraho ko hari abandi banyamakuru izindi channel ikiganiro cyeze gifite Joel nyina akaba ajya gikuyeho none bivuge ko abo abantu Joel wese na views yashakaga ibuka ko Joel ari umwana w'itorero kandi yumvira yego twanze turebe ni ikiganiro cyavuzwemo abapasiteri ariko tutazi ngo izina rye ninde ninde bo muri ADEPR kandi bo mu itoro rya ADEPR hanyuma hari ikindi kintu giye kandi ADEPR imaze igihe kitari gito yego ikomeza kurwana intambara yabaza biyita abahanuzi b'iritorero ariko bakunda gusohora ubuhanuzi bumeze nk'ubwandagaza cyangwa nk'ubutesha agaciro iritorero rya ADEPR urumva iyo uje ukavuga ngo abapasiteri benshi bo muri ADEPR barapfuye byanga bikunda ubushaka kugaragaza ko hari ibituro bihari ahubwo uyu mudamu we ni gatiki njewe Ezekiyeli nk'umukozi w'Imana muraho uyu musonone njewe nk'umukozi w'Imana mugenzi wawe cyangwa wundi muntu wese uvuga Imana data batwese waremye juru n'isi uyu munsi wa none buriya iyi Imana ifite uburyo ivuga ifite n'uburyo ikora n'igihe ivugiyemo uyu munsi niba Imana imbwiriye ubuhanuzi mu itorero ntabwo uyu munsi uzidumbukiza cyangwa Imana imenye kwa Ezekiyeli ngo nze mite nihura muri sango nimwumva ko Imana ivuze nzabanza nshake Ezekiyeli mubwira ati Ezekiyeli rero mfite amakuru nahawe y'umuryango wawe uyu munsi none mbwira abantu ziko ubundi abahanuzi batagira ubwenge bibiriye ibiti bibuno umuhanuzi utagira ubwenge yitwa ikibuno uyu munsi wa none uramutse ubuze ubwenge Imana ibwayigira ite irakureka niba Imana iguhaye amakuru neza zikaye makuru y'umuntu uyafite uyu munsi wa none Ezekiyeli Imana ikanuma ku Banyarwanda ndabanza nani wenda n'urugero ku rugo rwa reka mvuga urugo rwawe uyu munsi wa none ndabanza Ezekiyeli ndabanza nkubwire iki Imana yambwiye turebe ko iki kintu gikwiye kugirira abantu umumaro muri rusange uyu munsi wa none nimba aba bapastoro bagifite amatorero bayoboye mu idini rya ADEPR uyu munsi ntabwo tuyobeye yuko Izayi ari ukuriye iki ADEPR uyu munsi uriya muhanuzi w'Imana si yari gutaruka akagenda akabwira nde Izayi ambwira ati mfite amakuru abera ni mureke dusenge hari icyago kigiye kumanuka yego hari icyago kigiye kumanuka muri ADEPR hagiye kugirwaho ibyago bisa bityo na gutya na gutya na gutya ibyo ndaza kubihuza n'umuntuzi nawe yigeze kuza kuri kamera avuga ati ADEPR muri hano gace kakaguguza abatsinda y'iryo tambitse agiye kuba ibi nibi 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 ariko nahantu Ezekiyeli turebye guturuka kimisagara utuye kujya ikagugu cyangwa nahandi ntago anenze tike y'igihumbi kuba wagenda ugasanga abayobozi b'iryo dini b'iryo torero cyangwa se Ezekiyeli ku giti cye umuntu runaka ku giti cye ndetse Ezekiyeli birakwiye ko Imana inuma kuri wowe mwaza kubigutumira kuri kamera y'uwanjye kuri Yubahwe TV naguhiga nkakubwira ati Ezekiyeli ngwino ndumufite ubu butumwa tugahura nibo nkaze wawe cyangwa tukanahura niko na kera na Karimana yakoraga uyu munsi nkazana ubutumwa nkuko Imana yabomaye hanyuma humva abantu bazemezwa bakabwirwa n'iki yuko wowe Sam uri umuhanuzi mu gihe utabicishe ku mbuga nkoranyambaga ngo abantu byibura banamenye ko uri umuhanuzi urumva ari nge uzakumenyekanisha ngiye waciye mu gikaru kambwira ibyanjye urumva ari nge uzatuma abantu bamenya ko uri umuhanuzi rero ugomba kumenya ko ibi bintu byo kuza guhanura ku mbuga nkoranyambaga ku ruhande rumwe birimo kwimenyekanisha ko ndi umuhanuzi yego ndabyemera yego ku rundi ruhande birimo no kugira ngo nshobore kuba natwika sitati nanone fani ngenda muri bisi abantu bakabata umuhanuzi w'iteka turamuzi ni icyubahiro yego kandi ibi ngibi nuza kubivuga uze kwibuka ko rimwe na rimwe abenshi banahanura Imana atari yo yavuze ese Imana ihora ivuga impfu ku bapasiteri
Imana ihora ivuga intambara ku gihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe cyose ibyo bintu byose igihe byavugiwe harya ubwo twemeze ko biba byavuye mu kanwa k'Imana. Njye icyo ndeba ni impamvu ushobora gusohora buno buhanuzi ejo bugasibwa kuri YouTube kandi uvuga ko Imana yagutegetse kubucisha kuri YouTube kubera iki bwasibwe. Muracyitwa ko ari ubuhanuzi bwavuye mu kanwa k'Uwiteka. Nicyo nkubaza uyu munsi wa none ku bakozi b'Imana cyangwa se nkatwe tuvuga ngo Imana yatweretse cyangwa iratubwiye. Icya mbere, Imana ishobora kuguhamagara uri umunyabwibone. Imana ishobora kuguhamagara ikagukoresha ari kuri inshinzi. Iyo munsi wa none cyangwa uri umunyakamere, iyo ugeze mu Mana nayo ari igihe ya kamere idapfa, ugahanura na ya kamere, ugahanura na bwa bugare. Yari bubandi uzasanga bavuga ngo Imana irakwishe, Imana igeze icya iguciye ukuguru, mbese irakuhanuye ibintu bikomeye biteye ubwoba. Hari na bamwe mu bakozi b'Imana muri twebwe, reka mvuge nanjye nishyizemo, usanga bahanura batera igikabyo no kokera Imana iraje nutihanira guca amaguru birarangira gutya nako kugira ngo nemerwe. Yego, ibyago kaza uhanura ibyago n'amakuba, impfu, insanduku, ibintu biteye ubwoba kugira ngo nyine wa muntu uri kubwiriye Imana ahahamuke cyangwa agira ubwoba. Ariko ndashaka kukwibutsa aka kantu, Imana ni urukundo, Imana ni umubyeyi, Imana si umwicanyi, Imana ni Imana yacu bwite. Tugomba kuyinginga, twamara kuyinginga ikabana natwe. Rero uyu munsi wa none kuza guhahamura abantu no gutera abantu ubwoba, ibyo ni byo Abanyarwanda badashaka n'igihugu cyacu kidashaka. Bivuge ko abayobozi bacu batarimo basenga baranasenga ni n'abakozi b'Imana. Ariko uyu munsi none ntabwo uzazuza gukanga abantu, byitwa iterabwoba. Kandi Imana yacu uzanye ubanuzi bw'iterabwoba guhahamura abaturage n'Abanyarwanda, ntabwo bikwiriye, ntabwo bikwiriye. Nicyo kintu numva navuga. Uyu munsi none kuba baza bagasiba iki kiganiro, barashoboka ko bakibonyemo wenda iterabwoba, ko bakibonyemo wenda hari uko ari uguhamura abanyarwanda, n'iki Joel akakibonamo kagihanagura kagikuraho. Numva njye watari ikibazo, ahubwo kandi uyu munsi wa none baratubwiye, ubuyobozi bwari baratubwira ngo nimuvuge mukore mushake ubuzima, ariko mugire aho mugarukira. Uyu munsi wa none kuba natangaza ubu nabwiriza ubutumwa butagirira abanyarwanda umumaro, nazana ubuhanuzi butakura abantu mu byaha, nazana ubuhanuzi butatuma abantu bava mu bubare, abari kushapura abantu amacakoshi ngo babashe kugira ute guhinduka. Ku buhanuzi ntacyo bumaze, ni ukubwira abantu ubundi banza umenye ngo ubu buhanuzi nanze, iri jambo ngiye kubwiriza rifitiye Imana uwuhe mumaro, rifitiye abanyarwanda uwuhe mumaro? Bitari ibyo ngo ikimbabaza, abantu bose baza kuri kamera, yaba abo twakira yaba abo wakira, buri muntu wese azavuga ko ari Imana mutumye, buri muntu wese azavuga ko ari butumye, anenga mugenzi akubita abandi bakoze Imana basa basenya bagira ati ariko ntekereza ko iyi Mana twagiye dusenga tuyibwira ngo Mana, Imana ikanatubwira mu cyumba cyera 2010 ikatubwira ngo nzabamamaza ibihugu muzamenyekana hirya no hino. Uyu munsi muntu dukurikiranye kuri Kiranuka TV ari muri Canada ari kutumenya, ari muri Australia ari kutwumva, mbabwire ko ni igihe twasenze kugira ngo Imana tuvuge Imana neza mu buryo bwo kubwiriza ubutumwa bwiza, ariko tugeze kuri kamera tuzana ibyubahiro byacu nuko turi nuko tumeze kugira ngo tumenyekane, ariho andi uzasanga nyine arimo abantu bahamura abandi kugira ngo babatere ubwoba, babatera ubwoba, ariko ntabwo ari wo mwuka bakazemo. Twakaje mu mwuka mwiza wituze, kuko Imana mu ijwi rituze n'Imana izijya kuvuganira n'abantu bayo. Yego, hari akantu ukomojeho. Nibuka mbere yuko twicara mu kiganiro hari abantu twe turi kumwe turaganira mu buryo butandukanye, hari aho nabwiye abantu abo twe turi kumwe ndababwira nti ntabwo kuba tuza hano ari sisiteme yo kubwiriza abantu ubutumwa bwiza. Kureko ntabwo wambwira ngo uri kubwiriza ubutumwa bwiza kandi uri kumeshoninga izina ry'umuntu ugaragaza yuko uri kumucyaha, ahubwo twerure tubwire abadukurikira ati ni ubucuruzi. Niyo mpamvu wa mutubonamo umwuka umeze nko guhangana. Kubera iki muri iki kibuga habamo ikintu kimeze nko guhangana? Samson aho kugira ngo mushyigikire reka muvugeho mushyire hasi. Uwitwa Theogene w'umuhanuzi yavuze ngo gucyaha ni byiza, ariko se kubera iki tamuneri uyishyiraho?
yaba bantu subiza impamvu icyambere nkuko bivuze iyi mihanda abantu benshi tuzamo dukijijwe tuvuga imana neza twayigeramo nibutse abantu navuze ijambo ngitangira avuga ngo tu ndi umukozi w'Imana si ndi umukozi w'abantu ezo cyane nago twibagiwe ko harimo abantu ba umuntu ushobora kugwa bitanaka gukoresha nkanyakabyizi akamera nkaho yakuranguye he uri hehe kunakubuze ku murongo oya ahubwo uyu munsi wa none ari wanda abakozi b'Imana bakoreye Imana bigezeho bwabo baribura bicwa n'imibereho n'ubuzima batangira bamwe kwiga guteka imitwe no gutubura kubera ko ubuzima n'ubutayu banyuzemo bwabateye guhemuka kubera ubu buzima bari kunyuramo bo batera guhemuka uyu munsi none wa muntu wasengewe na wa muntu wasengeye wa wundi nibaze kumenya imikoranire hagati yabo bikaba ngombwa ko ari hamwe bamwe nyine baza kubiburiramo inyungu nyuma yaho bikarangira bakoze amabara sibyo uyu munsi wa none yaba wa wundi wasengewe yamenyaga wa wundi wamusengeye akamenya kagaciro ka wa muhanuzi wamusengeye byukuri amushyizeho umutima ibi bintu warangiza kubereza agaciro wa wundi nawe akaba mu bihe byitwa gusenga ariyo mpamvu muri iki gihe mu rusengero hakabayemo abatambyi bahora banihira umurimo w'Imana ariko uyu munsi niwo uzasanga wa mutambyi n'ubundi yabaye nka Ezekiyeli wigire ku mihanda gushaka views nawe yagiye gushinga business runaka ahantu runaka ari mu gacinjiro uyu mupastor uri mu gacinjiro ntago azagira igihe cyo kwingingira abakirisitu ariyo mpamvu wasangaga nyine abenshi bari muri ubu butayu bafunze ariyo mpamvu wabasangagamo ariko abakristo baburanye n'abashumba baburanye n'abatambyi birangije nabo ubwabo bajya kwishakashakira mu butayu gushaka izindi mbaraga uyu munsi bwaracitse ndatekereza bari gusengera mu ngo zabo uyu munsi hari abantu baba bafite abahanuzi babo runaka ashobora kumuhamagara ati nsanga mu rugo ibintu byarahindutse ntabwo tugiye urura mu butayu kwa masasu runaka ahantu twajyaga tukishyura uyu munsi wa none akakubwira ati nsanga mu rugo dusenge baba bafite abahanuzi babo rero uyu munsi wa none ariwo uzasanga nyine aba bahanuzi cyangwa se aba bakozi b'imana cyangwa twebwe abakozi b'imana bibagiwe bamwe bageze muri aka kazi nyine muri iyi mihanda usanga buri muntu wese azanye icyubahiro cye kubera gushaka views kubera gushaka indamu n'ibindi byose bya views no gushaka amafaranga ku YouTube yaguhemba abadukurikiranye bo ntago babyita ibindi bahita bafata Ezekiyeli ari umunyamatiku bahita bafata Ezekiyeli nyine nta yaguye atavugana n'Imana kandi nibyo Pawulo yabwira ijambo yavuze aravuga ngo ni ngombwa ko mba mboha amahema nkaboha amahema ariko uyu munsi wa none nazagirana ibibazo n'abantu Ezekiyeli uyu munsi nawe uri kubaha ihema hari umuntu ushobora kumva ijambo hano rimwe rikamukiriza ubugingo cyangwa rigakiza rikagirira abanyarwanda bose umumaro harimo n'uwo bitazubaka no muri komete turabona ko harimo abadutuka nta nubwo tunaciwe intege nabyo ariko uyu munsi wa none uwaguhamagaye urakuzi niba waragurutse uyu munsi wa none Ezekiyeli ufite umuryango ufite abana ntago uzagenda ujya gusengera umuntu ku wa mbere kwa kabiri kwa gatatu kwa kane kwa gatanu umugore azakubwira ati ariko ubundi wataye umutwe ubundi gira ubwenge izo zomene na zo paya ntago babirya muri iki gihe cy'abanyeshuri ntago ibyo byishyura amashuri y'abana rero uyu munsi wa none niwe uzasanga ashari riri kuza mu bakozi b'Imana buri muntu wese agashaka gukubita Ezekiyeli hasi akemera agashaka n'uturi code hirya no hino kugira ngo azaza kurambike akurambike narangiza none wakurambike yerekana mu itorero ko ari we muhanga yerekana mu itorero ko ari we ukijijwe yerekana mu itorero ko ari ufite ijambo ariko nyamukuru yajya gukora tamuneri agahita avata za tamuneri ya Samson ati dore b'abantuzi b'iyi minsi akafata Ezekiyeli dore b'abakozi Imana bapfuye agafata urutonde rw'abahanuzi abahanuzi n'urugero nka cumi na batanu agafata tamuneri yabo akayishyiraho uyu munsi wa muntu ujya gufungura ya tamuneri ntago azareba icyo azareba ya foto areba na rwa rutonde rw'abahanuzi bapfuye ajye kubirebaho nuko gahunda zigenda yego ubushize turacyari kuri ibi bintu byitwa ngo abakozi b'Imana ubushize nibwo twagiranye ikiganiro cyavugaga ku muhanuzi Glass yego na n'uyu munsi uyu Glass ntabwo inkuru ziwe zirarangira Glass twamenye hari umudivorce tumumenya ari umukozi w'Imana mu cyumba cye cy'amasengesho cyangwa se mu idini rye agenda avugwaho amakuru menshi yego ejo bundi nibwo nabonye inkuru ivuga yuko yakuyemo impeta ariko nanone haracyari uruntu vuga ati aka nubwo yayikuyemo
ariko aracyari agati gakubiranyije na Ephraim kuri grass ho bimeze gute tuvuye gato kuri uriya muhanuzi kazi reka tukwinjira kuri grass kuri grass ho uyu munsi umwuko hari uhagaze ute kuri grass nk'umukozi w'Imana cyangwa nk'umuhanuzi uyu munsi wahanuriye abantu n'uyu munsi ugihanura ndatekereza aho yahereye umwuka na waruhari naho Imana yamutumiye na waruhari mutuma uyu munsi none kandi nawe confidence no gukorera Imana arifite kare umukozi w'Imana nk'uko natwe umunsi Imana yaduhamagaye rero uyu munsi none kuri grass njyewe nago ari Imana ibimbwiye nago ari Imana ahubwo umbajije uko mbibona cyane n'amakuru ahari njyewe wenda ku giti cyacu turatwifitiye gahunda yo gutandukana na Ephraim nayihari nayo pe nayo ahubwo buriya nge mbigenzuye mu nyura bwenge yanze nuko grace akundana na Ephraim urukundo rw'ukuri uyu munsi wa none ashaka no kuvuga ati nsishaka na Ephraim muzamuhamagara mu mubure nazigeraza kuri kamera cyo cyo ndakibabwiye kubera iki ntagazigeraza ibi bintu byo kuzaza kuvuga ngo nkuko grace yaje kwisobanura yererererere ngwino uvuge no nago Ephraim azigeraza n'abamutegereje ko bazamubona no ashobora kuzaza byarana hoshe byarana rangiye akaza mu yindi sura nshya ariko ikiriho gikomeye gahunda ihari ubukwe bwaba butaba gahunda nuko Ephraim agomba kubana nande na grace oya genda cyane ibivugwa yuko ari inama Ephraim yagiriwe yo kugira ngo akwepe igifungo kuko umugore mukuru abagore be babiri bashuraga kuba batuma atabwa muri yombi byo bihagaze bite azira iki azira inyandiko mpimbano ye inyandiko mpimbano yaba ashatse gushakana na grace byemewe n'amategeko kandi afite abandi badamu bashyingiranywe byemewe n'amategeko habaye harimo inyandiko mpimbano ni ikindi kigeretse ku kindi ariko ndatekereza kuba umuntu yabana n'undi bagatandukana si ikibazo no kuba yashaka undi yashatse ku ruhande si ikibazo ni ikibazo gute ushaka undi muntu kandi ufite undi gutandukana n'umuntu ni ikibazo buriya none bibaye none uyu munsi none byitwa yego ndabyemera ko mu mategeko abakiri uwawe siko kuri se ariko uyu munsi se n'abantu bafite amadevo bafite basezeranye mu mirenge na nyine mu mategeko uyu munsi wa none umwe aba mu cyumba cy'undi akaba mu cyumba cye ibyo birumvikana ariko na none turetse eze cyo umugabo abahari cyangwa umugore abahari icyo gihe ingo zimeze gutyo wagenda mu bandi bagaho ukavuga ngo ufite urugo ariko imbere y'Imana ruba ruhari imbere y'Imana wavuga imbere y'amategeko wenda ko mu gitabo cyanditsemo ariko mu buriri none se kirango umugabo no kugira ubwanwa ikirango umugabo nagaru kujya bafite ubwanwa cyangwa kwambara ipantaro ni ibikorwa uyu munsi umugore akubuze mu gitanda wamaze kese uyu munsi umugabo akubuze mu gitanda se waba witwa umugabo ntacyo waba umaze uyu munsi wa none rero hanyuma irivuga se ngo ahirwe yihanganira umugerageze namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo Aburahamu se yari ihanganye ko atihanganye nago yarangije aryamanye n'umukozi ntabwo Sara ari uwa kabiri ntabwo uriya ntabwo ni Sara wamushutse we Sara umugore none se umuntu w'umugabo kucyemeye gusukwa n'umugore he none se nago byarangiye este nuze Sara yemeye yicaye hanze umugabo akajya mu nzu akaryamana n'umukozi Sara yicaye hanze ibyo se nago Sara nago yari umugore akabye harimo gushaka umuzungu uruzazungura ibya mvada none reka nkubaze Esther yaba yari umugore akangaye ku mwami nago vashe amaje kwishyira hejuru ari kwiterafonde ngasuzuguye asuzuguye umwami ntago yari umwami yatanze itegeko akavuga ngo nimugende munshakire mu bakobwa mutegura umuntu wabaca gusimbura umugore wanjye si uwa kabiri se uyu munsi wa none njyewe nta nubwo mamanya n'umuntu ushobora kuvuga ngo umuntu wakoze divorce ntazi uruzabona wowe se wowe twandikira utubwire ni wowe usinya ku ijuru se ni wowe usinya ku ijuru ijuru nta muntu ufite urupapuro rusinya ko abantu bazajya mu ijuru ni Imana yonyine izi umukristo uzajya mu ijuru abantu bajya birirwa bareka guca imanza bashobora gufata grace bakamwererana yererere oya uyu munsi wa none grace n'umuntu yananirwa nk'uko Aburahamu yananiwe Samson nananirwa nk'uko Aburahamu yananiwe sekuruza w'amahanga watubanjiriza Ezekiel wowe urinda utananirwa Aburahamu yarananiwe ariwe urubyaro dukomokaho ko yananiwe se uyu munsi wa none ubushize watubwiye video ya grace yego na plaisir urayituzaniye nayo nazanye ariko izaza izaza mu kigano cya kangahe ko tuyikeneye kandi wasanga uyifite uyu munsi wa none hari ibintu byinshi wirinda guhubuka
kandi uyu munsi none nakataraza kazaza nyuma y'ibimbona ariko ikiro gikomeye haza Brazil ya mu rwanya yaba mukeneye haza baroji ba mu rwanya nabo nibiki ariko Fremdo na Garasi bameze ngo kimeta ngo fiyasaye birasa nibiki fiyasaye se no mu mutima bivuze iki nese ubundamutse mfite umugore niko ndamutse mfite umugore tubana tufitanye urukundo nkuko nabivuze uyu munsi wa none dufitanye urukundo ruri hejo tukaba mukunda byukuri twagera kuri gahunda nkanezerwa umugore wanjye akishima izimeta se duyoboye abagabo bazambara bagera mu nzira bakazicomokora tuyo babagore bazambara se baze kugera mu nzira bakazikuramo bakazishyira amasakoshi none se uyu munsi ko twajyaga ku idarapo ry'igihugu tugafataho tukarahira vango tuzatandukanywa n'urupfu cyangwa yasagara tugarangira ijambo rivuga ngo Imana izabidufashemo uyu munsi wa none nago usiga abona ko bajya imbere y'idarapo ntago bakiryegera ntago bakiryegera burana leta yararebye iravuga ati abantu baza gufata kuri iri darapo mu mitima yabo nibamaramaje ntago bamaramaje birangije ndatekereza ezo ki no mu bantu uyu munsi wa none kuba isezerano rya mbere ririho rikomeye Garasi ashobora kuba yaragiranye na Fremu nk'uko uri kumumbazaho ni mu mutima ibyo gutererwa amavi no kugura indabo zo mu mugi zuma zikarangira ntacyo zimaze ntacyo ntacyo zimaze ziriya ndabo n'imeta nacyo bimaze twikomereze bya Garasi ndumva bikomeje kuba birebire Garasi niba akunda Fremu se ubundi ninde muntu aza kumwitambika ese njyewe nakunze umukobwa ninde muntu aza kunyitambika nagukunze burya iyo nagukunze niyo naba ndara hasi bandara mu kirere mu giti twahararana dukundana urukundo nirwo rwa mbere ibindi byose ni amagambo ku buryo urukundo rwawe rukigikiye ngiye ndarushyigikiye ndarushyigikiye nababwiye ko Garasi yananirwa nk'uko abandi bose bananirwa Garasi yaraswa nk'uko n'undi wese yaraswa ariko nimba yarakundanye na Efremu bageramo bakumva ni fresh urabatandukanye urinde urinde wowe none se cya ajya gusenya bwa mbere Fremu ni azi icyo bapfuye mbere n'umugore uwa kabiri se we hari umuntu uzi icyo bapfetwe abandika muri kometi bavuga ibyabo hari uwubizi urugo rwa mbere rwaro rwa Fremu n'urwa kabiri rwaro kandi burya umugabo cyangwa umugore ajya gutandukana n'umugabo bagahaguruka hari ikintu bwabo badahurijeho gikomeye uyu munsi ugiye kukitambikamo ntabwo wapfa kukimenya kandi baravuga ngo ushaka umwanzi ateranye umugore niki n'umugabo ntago biri buze kuza koroha nubwo abantu benshi bakomeze kwikoma Brazil ariko ndumva iyo video iramutsije yahita itandukanya Garasi na Efremu oya iyo video ni shake zanaze Garasi we yavuze yayihanganira inde Garasi Efremu ya Garasi washobora kuba yize kuko niba uvuga ko ihari ngo cyane arayize Efremu yayihanganira yayihanganira kuko akunda nde ejo mundi Pastor Claude arikiganiro yakoze amuhamagara amubwira ati Fremu Fremu aramubwira ati shabyi uri atagahinda kinyike kamenwe n'inkoko ya inkoko yatoye sinzi uko umugani bawuca agahinda k'inkoko kamenwa n'inkike yatoyemo none warambwira ati byihorere shaho nyine ati se ko yankate arararara wote mama ne muri kuducirika rwose bari abantu wahura ariko byihorere ngiyewe niwuriye na Garasi ari kumwe nande na Efremu surukundo rwarimo wowe uzi arewe amureka mugabo maze kurawa ibogare mana yihereye Garasi ukabuzi gushakisha he ariko bite umugabo aya ngiyewe nago ndi umukobwa ariko Efremu ni ibogare nabara abagore kabarire Efremu ni ibogare tureka tureka kubeshya ndumiwe kweki ndumiwe kiyo nibwo bwa mbere nibonye Efremu Garasi nasanzwe muzi ariko ngiye muye n'umugabo wande wa Garasi Efremu tukabonana gutya twihuriye gutya nanjye nageza gutya naravivira abantu baramushimiye cyane narabyishimiye ngiye impamvu nabyishimiye nabyishimiye kuko Garasi Imana imutabaye yarasenze nibyo Imana imubwira ubukwe nibyo imubwira umugabo ndetse tureke nibyo ubukweze kiye n'abatate na bamama bagiye babana badakoze ubukwe kandi baratubyara baratura turakura uyu munsi ubukwe n'ibimenyetso byo kwereka abantu uyu munsi wa none urukwe ntabwo ari bwo buze imbere iyo gifite agaciro gifite agaciro mubaze none se Adamu na Eva muri Edeni bakoze ubukwe ni bande babutashye ibisimba n'inyamaswa ni iki ko babyaye gahini na Berese
ntabwo babayeho ariko nawe urabiza amateka yabo ehe byagenze gute ntabwo ari meza ayabaye hagati y'aba bana umwe yishundi ubwo kose none se bamaze kubabarirwa icyaha bamaze kubabarirwa ibyaha uyu musa none muri Eden bakabega uri muzengaruka uracyari muri Eden wari wararemewe kuba muri Eden yego urimo ntabwo muri Eden ndimo uyu musa none ariko se utekereza ko Imana yatumye Adamu na Eva imureme umugabo imuremera umugore bagakora icyaha yego iki cyaha abantu benshi bajya birengagiza bakirengagiza bagaca ku mana eh nibayishure ko Adamu na Eva baryamanye sibyo uyu musa none bagata bavamo gahini nande nabere sibyo uyu musa baryamanye se kari giti bari ikihe menda biraba byaje kubanyuma ariko ni giti bari ikihe se igiti kimenyesha ikiza n'iki ni ronji ni kinyomoro shobora kuba aritunda barasambanye atse wumve bararyamanye bararyamanye uzafata abana babiri bonyine umwana wa Ezekiel n'uwa Samson ubashire mu nzimwe bakure nubwo umwe bakurire mu nzimwe umwe azifuza kuryamana n'undi usange bateranye n'amaduta bize bije gute se eh batabizi nta naho babyumvise batarabyigishije ngo iki ziki irikare kambabwira ni igihe cyo kugira ngo abira bamenye ukuri uyu munsi abakristo bamenye akadamu na Eva bakoze icyaha cyitwa kuryamana ntabwo abakristo benshi bari kwisura mu ngeso z'ubusambanyi ariko umunsi n'abapastori bagiye babica hejuru babibereka babibereka ngo igiti ngo muri Edeni ngo iki nta muntu ugisobanura by'ukuri ngo yerure ariko uyu munsi wa none baravuga ngo inzoka yaramaje ngo uharya ngo Imana yarababwiye ngo nimuzarya ku giti kimenyesa ikiza n'iki ngo nimukirye murebe ko mutarema umuntu wiki rero uyu kuba urugamba rukomeye uyu munsi mu gugo rugamba rwa Ephraim rwa Ephraim na Grace uyu munsi ikintu nje kukubwira na kindi ngo dukurikiranye nimba abantu bikundanira ndetse uyu munsi zo kengiye kukubwira iki kintu ngiye kuvuga cyumva n'abadukurikiranye abe muri ADPR abe mu mazayoni abe mu matorere menshi abagabo besha aho bava bakagera Besh reka mvuge besh ubwo nanjye ndi muri wenda bashyizeho promotion mu madini n'amatorero bakavuga ngo abagore bamwe turetse abantu bihaye Ephraim abagabo bamwe nibashaka abagore bangahe nibashaka abagore babiri cyangwa batatu do bari kubashaka kubera iyihe mpamvu impamvu nyivuga niki iyo uganire n'urubyiruko rw'abakobwa bari aha hanze sibyo barakubwira ati twebwe duteretwa n'abagabo bubatse ngo yego iyo muganire munaso niyo ndi gusengera urubyiruko cyangwa n'abakobwa tukagira amahirwe yo gusengana keshi ibyaha byinshi urondora no gusambana n'ingaruka nyinshi usanga bari kurongorwa n'abagabo batse ngo kandi baba mu idini baba mu itorero none se ari uyu nguyu Ephraim wabikoze bikajya ku mugaragaro ari n'ababa mu idini bihishe bambaye amane n'amakaruvate n'amakostimu batebeje igifite agaciro ni iki uvuze ko ubusambanyi bwuzuye mu idini bitorero burimo uyu munsi none se nabo twagiye twumva kuri kamera baje bavuga ati twagiye gusengana na baro nakabadufata ku ngufu ngo none ndumva ubusambanyi bwa Grace na Ephraim ntabwo ari igishyashya none se uyu munsi none utekereza yuko niba Grace byaramenyekanye na Ephraim bikamenyeka uyu munsi none ndashaka kubaza utekereza ko nabiri mu idini bitagaragara none se nabo wagiye wumva bagiye baba pastor bagiye babafatana n'abagore babandi ari nawe merutse kumva murasirazuba n'andi n'ahandi kananga n'andi ye ni wabyumvise se Mariza Munda aha ni wabyumvise none se koko usibye biriya narabwiye abantu badukurikiranya bera b'Imana shuti z'umusaraba tukeneye hari ijambo keshi wagiye uvuga uravuga ngo dukeneye inshuti ntidukeneye abafana ariko keshi iyo dufite abafana badukurikirana ku ma YouTube n'ahandi bashobora no kukwagiserera aba bantu ugira ngo baragukunda aribo bantu bagutera ubwibone kare nawuze numva ikiganiro umukuru wa RIB yatanze avuga kuri akubitwa aba big inaci umukuru wa RIB umuvugizi wa RIB urakoze cyane yego tamurangira nago yenda tuba tubyizi yego uyu munsi wa none yavuze ijambo rikomeye kuri bino aba big inaci sibyo uyu munsi wa none njyewe iyo ndebye ku ruhande rwa Yago sibyo narabona ku ruhande rw'abafana be Yago afite abafana ntabwo afite abakunzi
yago afiye iki kintu ku kindi gicu zakimbaze nzakwereka uburyo yago afite abafana uyu munsi impamvu afite abafana none se yago niba ari umunyarwanda uko wabyawe n'igihugu cy'u Rwanda niba u Rwanda rwacu ruvuze ubuyobozi buvuze ngo ntabwo dukeneye ibi kubera icyo abafana bavuga ngo turabikora niba bavuze ngo iri zina ni turishaka sibyo bakavuga ati iri zina muryihore n'urugero sibyo mvuga ati iryo zina rye twaburindwe Samson ntituzongere kurikoresha noneho Ezekiel ni gute uvuga ati nge ndarikoresha kandi rigaragaye ko abantu batabishyeneye batabishaka uyu musa none rafite abafana bamwaduserera baramwagasera n'abafana ntabwo ari abakunzi uri umukunzi we wamwegera ukamugira inama ariko hari ubuhanuzi bwasose kuri we bw'umuntu wahanuye ariko uriya muntu wahanuye we ngafite ibirungo birindwi ngo yabonye ngo akikiye umwana nta n'ibintu Imana yamubwiye ari gushaka n'uriya mugabo yashatse kuzamukira ahita kurinde kuri yasaki kuzamukira yite kuri yago ntago ariya nawe ari umuhanuzi ntago ari Imana yamutumye zero buri abahanuzi mbuciyemo umukato w'umuhanuzi ntago ari Imana yamutumye hake ibintu by'ubuhanuzi bikunda kugaragara ku mbuga nkoranyambaga hejuru hakaza ikintu kivuga ati ntabwo ari bwo kuki akunda kugaragara umwuka wo kuvuguruzanya mu buhanuzi kandi dutangira ikiganiro wavuze ko aho Imana ibatumira ubudahari yego ndabyemera ko aho Imana yamutumiye adahari cyashatse se umuntu umwinomero ya yago akamwandikira WhatsApp inbox akamubwira ibyo Imana imutumye ajye kubicisha ku gacano ke kugira ngo azamuke se ni Imana ivugira se yikwita yashatse nomero ya yago yagiye kushaka kuri yago kuri cano yiwe abura nomero ezo cyawe nomero ya yago wayibura yamwandikiye saso mu butumwe yanga kumusubiza ashobora kuba atayifite ariko se yagiye kuri hepfo kuri cano hepfo kwa yago harimo nomero katagiye yo ya yago yego ndayifite nsi naba ndi mu YouTube nkaba nafite wese ni wera mugabo kafite cano yabuze nomero ya yago ni hiti njye wambwira abantu nje hano turi kuganira uyu munsi ushobora kumva ijambo ry'ubugingo mvuze reka kurengera ushobora kumva ijambo ry'ukuri nkubwiye ukumva wari urwandi rumwe rugukuyemo ariko cyane cyane munyere subscribe kugira ngo ejo nzasengera abantu cyangwa nanjye nisengere nta muntu nuburiye munyere subscribe subscribe kuyikanda ukayimu ukajya ukurikirana ibintu byacu kuri Yubawe TV ni channel nacishagaho filimi ngiye kujya acishaho ibiganiro Yubawe TV unyere subscribe nkibonera couch time wabukoze ariko tureke kuza ubu nje ndi Imana iranumye ngeze kera Imana irakuritura kibisaga arantu tuye nahayobewe kahubwo hari bamwe bagiye kujya bashakirwa n'inkoni bagakubitwa mu bahanuzi bazira ko bahanuye ibinyoma byo kubeshya we ahubwo ibiganiro byabo bizajya bisibwa Sasa cyereka nkubaze wubaye uri umuyobozi narimo abantu babahanuzi waca bitera kajagari tureke nuko na leta yafunze insengero harimo abo wahagarika niba ushobora kuba uri umuhanuzi nanjye ndiwe uyu munsi ukajya mu rugo rw'umuntu ugasanga umugore yasambanye Imana nibyo koko yasambanye aho kugira ngo umushyire ku ruhande umwihanishirize imbere y'umugabo ese wa muhanuzi we nutaha uyu mugore umugabo akaba yafata umuragatema umugore si wowe itumye umugore apfa si ubuze ubwenge nutambukije ubutumwa utagomba gutambutswa mu gihe kitari cyabwo erega uyu munsi hari uri bukubwire ngo bibiliya ivuga ko ingaruka y'icyaha ari urupfu none urashaka kutebutsa urupfu rw'uyu si kivuga se irari se ninde wo gutebutsa urupfu rw'uyu muntu rikabyara icyaha icyaha kikabyara iki urupfu none se mbwiwe n'iki ko nzanye urupfu mu rugo rugo igihe cyo gupfa kuwo mugore cyageze cyangwa nje kunagamo umuriro wasanga ari ryo gare zakiye njyewe mfite umugore nasengeye reka mbivuge aba bantu banyumve mfite umugore wamamagara ambwira ati njyewe ndumva ndushye umutima nshaza ni madamu ushaka gusengera iki arambwira ati njyewe mfite umugabo wanjye ye dufite uburiri bubiri arambwira ati uburiri bubiri umugore umugabo twarashwanye ni agaciro nyigira mu rugo rwanjye arambwira ati n'uyu munsi tuvugana abantu zibanyangishije iki umugabo bamweretse ko ari njye ushaka kumuroga yari afite umusatsi wa natireri baramubwira ngo uryamye nijoro bazakogosha umusatsi ngo birangije wa mugabo ajya kwa nyirabukwe ageze kwa nyirabukwe iwabo ni kimihuru uwo mugabo ntabwo nshaka kuvuga amazina yabo ariko uyu mugore abibonye kuko twarahuye arabizi arambwira ati njyewe ubu tuvugana umugabo nago tukivuga rumwe kubera iki baramunyangishije ati bamweretse ko umusatsi we nzawutwara bamwereka ko imyenda nzayitwara ati yagarutse mu rugo yogosheshe igipara abantu zibarazi kuko umugabo yari afite amafaranga miliyoni 46 kuri konti arambwira ati ayo mafaranga ubu tuvugana ni agaciro nambanye yafiteho uyu munsi ntabwo nyivuga ku mugabo ngo yumve aritekera
imyenda yanika mu cyumba cye ibintu byose abikora mu cyumba cye kubera iki abahanuzi kubera umuhanuzi baduteranyije baramuriyemo komise barabahaye amafaranga bamuteranya n'iki n'umugore kumbi ni wabo w'umusore bashaka katabana nande bashaka katabana na wamu na wa mugore bari kumumwangisha ariko bakoresheje wa muhanuzi esazakiye uyu muhanuzi wowe wageze mu rugo rwawe wabyishimira ntabwo nge nabyishimira ariko nk'uwo mugore we uzukuri yagakwire kwicara akabwira ukuri kose umugabo ntabwo umugabo amwumva mu gihe yarakaye mu gihe Ezekiel nawe warakaye ugasanga bakwangishije umugore bate Ezekiel tumufasha asamba na hanga wasanga umugore hari karungu yakome n'amazi ashyushye ese niba umugabo yizera mu bahanuzi umugore we byaramunaneye gukereya abahanuzi be kugira ngo baze nawe bamuhuza n'umugabo yego kuki senge twahuye kuki natamubwiye ngo ndashaka ko umuntu ahubwo nicyo cyaka kukubaza kubera icyo utahise umwigira uwo mutwe nga yagushoremo niba umugabo ashora amafaranga mu bahanuzi kuki umugore wataya gushoyemo una uhindukire wahanurira umugore umugabo umubwire ati madamu wawe Ezeke umugabo akuzi se kuburyo yaje nago umugabo we tuziranye ariko ngiye we nsaba imana z'umwuka nasengeye imana z'umwuka imyaka 9 guhera 2010 kugeza 2019 nasengeraga mu ishyamba ry'ishiringweto yarahengamye ubutayi bukemewe uyu munsi wa none rero mabwe imana z'umwuka ntago nazawe kugira ngo nzicuruze cyego cyangwa nzikoreshe mu nyungu zanjye bwite nduwo kuzikoresha mu nyungu z'Imana urushye umutima uruhuke ufashijwe ukoze ku mutima ukangurira yo mazi cyangwa se ukambressing nta rubanza na rute uyifite ariko utanabikoze Imana ifite ibinguzira zirenze ibihumbi uyu munsi none ako gaciro k'umwuka w'Imana nahawe ako gaciro k'ubwo buhanuzi mfite nago kanyemereye kujya kurya amakomisiyo ngo nshake uwo mugore tube twagira dute tube najya kumuhuza n'umugabo nkoresheje Imana yego mfite nabandi bantu benshi twagiye tunaganiriza atari Imana ivuze umugore n'umugabo ukabahuza bahagera ugasanga ikibazo bafite si cyo guhanurirwa ahubwo ikibazo bafite ari cyo kuganirizwa uyu munsi umuntu akaba wamuganiriza akakubwira turakoze mugaragu w'Imana amagambo nganiriza atanduka arenzwe n'uhanuzi ari kumanurira urugo rukubakika mu mahoro yego umwana y'ubwenge ukaganiriza umuntu mu bwenge kandi urugo rugakomera hari n'ubantu ushaka gutambutsa mu bwenge wabuze ubwenge nakubwiye ko umuhanuzi wabuze ubwenge yitwa ikibuno uyu munsi wa none kuwabuze ubwenge ntibya ushaka kubura ubwenge ukajya gereza ugakubitwa ikibuno kikakumurira kuko wabuze ubwenge dusanga abagana ku musozo uyu munsi ubujiji bubaye bwinshi bwinshi cyane n'imyizerere ku bantu ibaye myinshi ubwo barimo barizera umuntu wagaragaye wiyita impano y'Imana akaba ari kwiba benshi wari umurokore wari mwiza arimo arashaka impano yego kandi mu buryo yakereye kino kinyoma ari kwigaragaza nk'umukozi wa sata ibi byo ni iyihe nama wagira abadukurikiye mbere yuko dusoza uze kibabaje giteye agahinda munyarwanda aci umugani aravuga ngo iby'abapfu biribwa n'abapfumu hanyuma cyakabiri ikibabaje nuko aya mafaranga amano y'Imana arya y'abantu n'abarokora rimwe nabo barayamuha mano y'Imana ahubwo nategura umuhogo ayarye cyane cyo kurara akantu ushobora kurya ukakaruka ukaba wanakaruka shatse kuvuga ko mvuze ko ari amafaranga abe y'abantu b'Imana ashobora kuzarya akayaruka cyo nicyo kintu mvuze uyu munsi ashobora kuzarya nubwo wenda nabonye ashatse bonsa ariko hari abantu barushanye imbaraga ashobora kuzarya ayo umuntu runaka mutuburiye bahurira mu nzira bagafatana mu mashati bagakizwa n'inzego runaka z'umutekano ariko mano y'Imana ku bantu yariye amafaranga njye bafite batatu bangezeho batatu hari umukobwa umwe ku Kinamba w'inshuti yanjye yatse amafaranga 75,000 75 mwene wabo aramubwira ati mano y'Imana ko nshaka umugisha uyu mugisha wawe umaye nanjye nkatera imbere uyu mwana w'umukobwa nakazagira ye turaziranye ntagara amazimwe namuzana arahari no mu kiganiro n'ubu numuhamagaye yakwitaba arambwira ati ni ukuri mano y'Imana nagiye kumusaba umugisha byancanze ati arambwira ati shaka amafaranga 25,000 ati numara kubishaka ndaguhesha iki umugisha aba arayafashe arayamwoherereza amuha nomero inomero ayamuhaye nago uri ku mazina yiwe yego nyuma arangira aramubwira ati aramubwira ati amafaranga nayabonye aramubwira ati cyakora
shaka isabune ushake na womo numara kuyashaka ubishyire mu mazi amazi yashyiremo numara kuyashyiramo ushake ushake na womo yisizemo umaze kubishyiramo ufata inote ya 50 ubwo ni 75 uyohereze aya mafaranga urashaka urasanga ibasi yuzuye amafaranga umukobwa arayaguza aremera guza umuvandimwe we araramwoherereza ndakubwiza kuri umvu ijambo umukobwa ambaje ngo Samson harya mano y'Imana atanga umugisha byanyabyo kumba ari kumpamagarira ibyarangiye ndamaze atushaka kumpa amafaranga yamenirire ntigurura umuceri w'abana ko numva ibintu byakomeye arangije arambwira ati yewe atahubwo narayamuhaye nakindi nakoze naramubwiye ni niba warayamuhaye hanagure byararangiye ndamubaza ndamaza ni se wayamuhaye mu buhe buryo byagenze gute byose arambwira ati ariko finali yarambwiye ngo ninkuremo imyenda niyambure maze gukuramo imyenda ngo ninkuremo imyenda ngo nindangiza nikinishe ngo nuko nguko nibi nagiye kunyobora ngiye kugira ute ngiye gukora paka abikoze arambwira ati nimara kwikinisha amafaranga araza kuboneka ashaka kumusambanya video call ndamubwira ni nuko ihangane na voice record hano ndayifite avuga ati nibwo nahise mbonera ko ibyo ari kubeshya amafaranga magizene banda abarayande birarangiye rero mano y'Imana reka mbwira abanyarwanda badukurikiranye aya ba diaspora nimba munda ya muhani mukenyera yabahe aya barye muyamuhe utango bayarye cyabagureme yo pana ro cyangwa yo shate uyu musa none kwihera mano y'Imana niho zaba wayamwihereye rero kenyera yakurye iki na amafaranga tubura nayo ngiyewe yamaye amadorari 20 turimo hano aha ngaha murararume amaze kuma amadorari 20 twagiye nyuma yiri yanzu yo hirye amadorari arayanyaka amaze kuyanyaka ndayamusubiza 13,000 13 yanyoreje kuri fone nayo nari naruhiye ngiyewe ndi umunyamakuru nari ngende banaje kwishakira inkuru banaje kwishakira inkuru za YouTube uyu musa none rero ngiyewe nk'umuntu ushinzwe kubaza ntago nari kubura kuyafata nayo nari nakoreye ndagenda niguriramo inyama ndirira ariko mano y'Imana navuze ko nani igiceri cyanjye yarya nayanjye namuha twamye tuburira abantu nibumva abantu none barambaza ngo kuki mwebwe aba YouTube mwemera ko mano y'Imana yiba abanyarwanda turavuga ati twebwe mano y'Imana nimba araba bayishyuye ibyo ntago tubiza ariko niba yarayakuriye kuraho ibyo nakazi kawe mano y'Imana n'amafaranga atanga arabeshya aratubura urakoze cyane dusoza umuntu ushobora kwifuza kuvugana nawe kuri nimero 0782 8 5 3 8 398 wayisubiramo 0782 8 5 3 8 398 ni nomero kuri WhatsApp iyo ngiyo nyandikiye twasengana twaganira nisabira abantu ko muduha subscribe kuri Kigali News TV ndetse mukaduhereza ndetse no kuri Yubahwe TV subscribe uzabukoze cyane Imana iguhe umugisha amen ndagushimiye ibiganiro byacu nakagaruka jyewe nitwa Ezekiel Rukundo ibuka filime yitwa